masaha y'isaa 9 turi hano muri studio itangazo bari baduhaye bari batumye ko kwinjira ari igihumbi ariko nyuma gato kuri flyer hasotse ibihumbi bibiri ariko ntago byabujije umureyo gukubita ngo yuzure hariya mu nzove barabakinnyi 14 nibo bakoze imyitozo hanyuma muri aba 14 harimo batatu bashya bugingo Hakim hakaza Sabimana Aimable hakaza na Serumogo Aliomar ni batatu abantu baravuze bati iyi rayoni imurera abantu bakubise gutya buzuye itaramanura abantu bafite icyo bita imbekenyero niko tuzita mu kinyo kirera nzasaya zigeye nk'izindogobe wana basore bakuzeza mbonye bonye umurundi bita majaliwa Jesus Christ bafite imyaka 24 bicyarwa kiza cyane believe it meze cyane man ati cyanwa urwasa ku byakiseri kabiri ni munini n'umusore ibyinyanza byamuyobotse n'ubuswage bwa hariya ibujumbura ubwo rero mu byukuri iyo myitozo wenda kitwa Jonathan ifunga EFFASO ari mu ndege ngira ngo in no time araza guseseka rinya rugenge ariko mbega igisore mbega skinhead la tenu goba kabisa ubwo rero rwaratangira kwerekana abakenya abanyamahanga gake gake na ba Yusef n'abandi bagiye batandukanye mu kutoza cyo kimogera ngo yamaze kwambuka amaze kugira Kigali yamaze kugira Kigali kabisa ubwo waje gusinya amasezerano y'ibintu byose byarangiye kabisa urumva ko Rayon Sports mu ngamba cyane ubwo ndo tunyuze mu mazina bari ku munsi weje kugira ngo abantu bumve n'abandi n'abakozi iyo myitozo Bonner yarahari Adolphe abo nabazamu Serumogo arahari Mitima Arsene Tuyisenge Semana Aimable akaza bugingo Hakim nayibabwiye Prince yarahari Kanamugire Roger yarahari Master yarakoze Rwatubya Abdul Captain yarahari ndetse na Petit Skol abo rero nibo bakoze imyitozo ku munsi wejo hanyuma rero umutoza yari Petit Skol ninde Petit Skol ni Pascal kanate ya Ephraim Yitwa Petit Skol ariko mara y'Rwanda urye vuze n'umugeni izina ryagira ngo ryaramuhaye abari Petit Skol Nubanga ni umusore nyine ufite uruti ruto wataye ntoya ari ko umutekinisi ufite imoso iteye ubwoba imyitozo irakoreshejwe na kota Rwaka abantu barabibonye ku munsi wejo yarahari team manager cyangwa se ariko nuko nabonaga ari no ku bikoresho mujyanama Fidel ndetse naramubonye security officer Mugisha nawe yarahari nibo rero bari bahari ku munsi wejo mu gihe bagitegereje umutoza uzaza mu cyumweru gitaha ariko ku kijyanye ni n'ubwitabire rigan wabonaga ko buri hejuru mu by'ukuri batite kuri rano note 2000 buryo ibyishimo ngo birahenda niko babimeze ari umwihariko bareyo bafite wo kuba ekipe yabo ari imwe muri gahunda zabo ni priority donc abantu baparika moto Lorenzo umuntu arabyuka akavuga ngo ndatwara guhera ku isaha ya ndesa kuri ebyiri z'igitondo ariko ku isaha y'isaa 9 ndaparika moto moto ziba ziparitse mu nzove ukibaza niba abantu hari n'abantu bafite gutwara abantu mu gikwe ukibaza niba motari bose baparitse imodoka abantu baba bamaze kuziparika haba ari imodoka zigera muri 50 moto zigera mu 100 ubwo simvuze abantu baje nyine bitegeye bisanzwe nabo babahari donc ndemetereje ni ubwitabire waburuta n'ubuza kuri match zimwe na zimwe za shampiyona za amakipe amwe n'amwe abantu batari munsi 300 oya abari bakunda ikipe yabo kandi barayibanira kandi nayo bigiramo hari kubera ko nayo irabo banira ibaha amakuru ku gihe ibana nayo gutya na gato kigakubiranye umunsi ku wundi birumvikana ibaha amakuru ku gihe unlike some people urumva ibikora neza cyane ntekeza ko rero bafite impamvu yo gukunda ikipe yabo kubera ko kandi ubwo ibintu byayo vrema ibana n'abafana umunsi ku wundi bibaye babizi neza ko Yusef yarataraza ubwo bari bategereje Yusef wabizi ko umutoza mukuru atari yaza babizi neza yuko ba EFFASO batari bahagira ubwo rero zarabivuze yamaze gufata indege nawe agomba kugera mu Rwanda vuba babizi neza yuko abandi bakinnyi aba majari batari gukora imyitozo nubwo bahageze ubwo niba babazi ko nko ku wa mbere ongera nk'uko bivuze uri Kigali ari bwitabira imyitozo babizi ko Yusef Rabahari babizi ko EFFASO ahari abakomane bo baranabakunda cyane barayo kuko bamwe mu bakinnyi bakoreye ibintu bikomeye abari ni abahungu babazayiko babokota ariko n'abarundi bakoreye ibintu bikomeye cyane n'abanyarwanda byinshi abanyarwanda benshi so
abo bakinnyi bose umunsi rero bazaba hari kuwa mbere. Nakubwiza ukuri Lorenzo, umuntu utazaba aguze tike kare azaba arahagaragaza abaho kubesha bizaba bigoye pe. Ejo abantu bari bitabiriye nabajije uwitwa Mugoyi wari ya muri score namubaza ati Mugoyi ko hano tutari kubona ibintu bikonje hano mafirigo abantu banywa za panasha banywa za score banywa baravuga bati project izi frigo zifite ibihe bibazo aravuga atawareyo ngo bameze ngo nsizi bikuna bivuze mu kigoyi nari ibinyomo nyomo sinzi ukuna bivuze ngo no tuntu twudusimba ukandagira kamwe ngo ukagira ngo uragasyonye karapfuye akahitazamuka kandi hano urumva twebwe ntabwo twari twiteguye ko abantu baza bangana gutya babyita ibimonyo badutunguye ati badutunguye ati ibyo twari twakonjesheje ibintu byose zashyize ati turi gushyiramo ibindi ariko nibyo muvuga Axel ariko buriya kuri kote ibyo kuri kote y'abafana kwitabira kuri ya iyo ni kote 4 ariko hari na kote faible tufite tujye tuvugisha kuri yego ntago twabura gushimira wenda president na ritadi Jean Fidel n'abandi bafatanyije ibyo bari gukora bikomeye cyane ariko ugiye kureba nkungu uvuze ngo muri system abantu bari gushaka kugira amatanga amafaranga ni bangahe niyo mpamvu umunsi twatangije sisteme ya kanyenyeri 72 kugira ngo byibuze tufate icyumweru 72 akanyenyeri akanyenyeri 72 yego tugiye kugira kwa gatatu tugiye gushaka miliyoni 100 miliyoni 100 miliyoni 100 zigomba kuboneka byanze bikuze kwa gatano no kuvuga ngo umureyo ahwari umubwi yuti tanga note y'100 tugeze kuri miliyoni 100 zaboneka umureyo atanze bitanu yabaguriye abantu runaka atanze igihumbi yabaguriye abantu runaka ibyo byishimo muvuga turimo turabihabwa na komite n'abandi bantu bakeya bari gutanga amafaranga ariko se uzaza kuri stade ubu ngubu ukanda kanyenyeri 72 uko wifite bitwaye iki hariya bari mu matsinda hariya bari muri za fan club barimo baragerageza kwigura umukinnyi birumvikana rero bacu buru bwacu birumvikana ariko noneho tugiye kwihata giti rero ngira ngo tuzagira n'umwanya wo kwiganiraho mu cyumweru gitaha ariko byibuze tugeze ku wa gatanu w'igitaha hariya mu nzove ku myitozo tuvuge tuti ese gitwereke gahunda uko imeze izo miliyoni 100 zabonetse ni ibintu biri very simple umuntu wese umuri aho ahicaye uyu nguyu umva radio Rwanda avuga ati ngiye gukanda kanyenyeri 72 imitekere uko niyifite tuzageza kwa gatanu ibintu byose byatunganye ariko buri wese abigizemo ubushake du feeling ibyo byishimo ariko twese tubigiremo uruhare byishimo biranahenda wa mugana buriya nimwe kwa kuru wowe uraza ugatuka ikipe ukavuga ngo umutoza ngo aradutsindishije ngo aba bakinnyi ngo bazanye ngo ni abakinnyi ngo babi wowe wabigizemo uruhare none urabona n'umuntu akubwira ngo ebana ku ikipe mwana ngo imiragura imiragura yesi ni byiza imiragura ni inshingano za komite cyane ariko se wowe ni icyo uri gukora uruhare rwawe uruhare rwawe ni urubi kugira ngo bagusaba ngo tanga amafaranga 500 cyangwa 1000 kuri telefone ntuyatanga ari ibintu very byo byoroshye nutanga 500 undi agatanga 1000 undi agatanga 100 undi agatanga 200 ari cyo turi gukora n'ibikusanye turi kumwe twishyize hamwe hari ikintu kiri buboneke aba rero twumvikana rwose ni byiza mukuntu ikipe yanyu rwose nta utanabizi turi abafana benshi ni ubu turanabyishimira ariko buri wese nakora inshingano ze yo kurebera ibintu nkaho bitamureba ushobora kujya mu bukwe niba kujya mu bukwe utaratwereye guhita wakafanta nonese ubwo ngubwo uvuga ngo ugiye gukosa undi muntu watwerera cyane buri wese rero rwose turaziranye twese abareyo uretse akore uko yifite akanda akanyenyeri 72 urwego agira icyo yakora aba bakinnyi n'ubwo ari kuza yesi arabishyurwa birumvikana ariko n'amakontra atandukanye hari umukinnyi wagira ati genza ahembwaye harimo kontra za hatari uzi ko ku munsi w'ejo hari inkuru naguyeho ahantu uzi nka Yusefu buriya Yusefu ngo muri kontra ye ikintu cyitwa umushahara wa Yusefu igihumbi na 500 cy'amayero uri kumva ukwezi igihumbi na 500 cy'amayero Yusefu bagira bariyo ati ngewe ebana ngomba kuba ntuye ahantu heza inzu nziza isa neza isukuye hanyuma ngomba kuba mfite deplacement ngomba kuba mfite imodoka yanjye urakumva ibyo bintu hanyuma uvuge ngo komite perezida n'abandi bantu ngo niwe uzabikora hanyuma wishimire Rayon Sports yatsinze ujye mu kabari ufate score 10 udafate n'ebyiri ngo uzere Rayon Sports tuze kwigaya rwose natwe njye system ndayibona sinshaka kuvuga wenda kugira n'abake batatwumva amafaranga agezeho ariko byo nyine muri system ariho 50,000 agezeho sinshaka kuyavugira kuri Radio Rwanda ariko buri wese niyumve yuko ibi bikorwa komite iri gukora nawe bimureba
hari n'abasho bafata igimuki nk'udufite abantu benshi bari mu cyo bita middle class babandi bakora cyo bitwavuga bakora mu banke nabandi batandukanye icyo twavita muri serie spécialisée nk'umukora muri banke ufite abantu abantu bose bafite akazi ntago sho kuri 100 singomba kuvuga ngo ngiye muri fan club ari abari muri savare ari byo bari gukora ubu be gutkara kanyenyeri 72 ukohereza n'uko kohereza bigutwaye kandi biroroshye kuko iyo ugakanze bahita bakwereka ngo kugura abakinnyi nyine naho gushyigikira ikipe birimo rwose kandi ga usibye no kubagura ngo mugura bakomeye muzahangana na mukeba mwibuke yuko muzakoresha n'amafaranga menshi musohoka ikipe zakina confederation urugendo rumwe rushobora gutwara na miliyoni 100,000 bitewe naho mwagiye ibyo ni ibintu bikomeye ibyo amafaranga menshi hanyuma tuvuze risefra none se ifasa zahembwa nga none se aba ba amajari yo bazahembwa nga none se aba bakinnyi mandi b'abanyarwanda basanzwe bahembwa neza barwa tubyaye bazahembwa nga ubwo abariyo murashaka yuko abakinnyi bazongera bagasiba bakaba ngo macapere n'itwikina ikipe turimo ibirarane nimurangiza mujyari amuririmbe ngo begure begure kandi ntacyo mwakoze tubyaze umubare wacu turi benshi tubyaze umusaruro buri wese wayifite muturage usanzwe fata amafaranga 100,200 shyira kuri telefone akanyenyeri 102 uwo hagati gutyo gutyo twese dufatanye akanyenyeri buri wese tuzagere ku wa gatanu na miliyoni zirenze 3 tuzatwara zibonye ndabona mucayi navuga ati batubwirira ko akanyenyeri birimo kwanga ni bimwe twahoze tuvuga kare robone no kuko ariko nabonye ari ikibazo rusange na ninjo kugura ikarita byangaga banza ari network muri rusange network ariko rwose bareyo rwose magana atanu igihumbi bitanu ibihumbi icumi ni na birimo muri sisitemu birimo kashyire kuri kare buri wese rwose mu rwego hasi 300 kuri bitanu aha makeya rimwe ni 300 aha kabiri ni 500 aha gatatu ni igihumbi aha kane ni bitanu aha gatanu ni ibihumbi yes ubwo rero ndumva ari ibyo bindi byinshi bya Rayon Sports tuzagenda tubigarukaho nuko abakinnyi bazakomeza kugenda bahagera Claude ndumva twagushimira niba mu by'ukuri wenda ntacyo ufite cy'agakeregeshwa wa aho dusoza murakoze nanjye na vanu mbashimiye cyane cyane Radio Rwanda uburyo mwamwaduhe umwanya ari bijyanye n'ikipe y'igihugu y'abadamu izakina ejo abafana twabibabwiye ndetse n'ibidusoje bya Rayon Sports buri wese yisuzume yiga abaza umutima we umuhe igisubizo cyane cyane mu bijyanye no kugira ngo ibyishimo twe tuzabisangire ariko buri wese yagizemo uruhare murakoze rero akazi keza ubwo mu gifasa bava ngo a tout à l'heure mu kanya bugesera nyine urabyumva ziranzoga za nabiri ndagiye kuzinywa nitonze gusa nyamureka no kuzinywa ariko tukanywa lese mu rugero aragaragaye ko urubyiruko rw'u Rwanda runywa nyinshi ubwo rero nibyo His Excellence atubwiye aravuga ati aboneka iki gihugu muzi ko cyabohowe rero ntimuzabikerense ngo mubitakaze gutyo nibyo ubwo rero tugomba nyine kuba maso kabisa kagabanya ibintu bijyanye n'umusemburo ego wasoma ariko gake kabisa katuma nyine ubaye n'ifuru gataha witahanye ufite ubwenge wikontorora uzi ibyo uri